twasuye umuryango ugerageza guhindura amateka cyangwa se ubuzima bw'abagore ndetse n'abana bakiri bato dusura n'umuryango nanone ugerageza kugira ngo wite ku mwana wabo ubana n'ubumuga mfashiswa n'umuryango wita ku bana babana n'ababyeyi babo muri gereza mu kugerageza kubaha imibereho myiza ndetse n'imyigire umuryango amfasheswa dufasha abana mu myigire yabo ndo muri make urabona ubundi umwana wese agomba kwiga niko amategeko abiteganya meme na bari yabo muri prison ariko twasanze abana bavukira muri gereza cyangwa se bafunganywe na ba nyina ntago bagira access ku education ntago imyigire yabo ntago imyigire biga do ntago biga ubwo rero twabonye ko hari icyo kibazo turavuga tuti nko ku mwana wese itegeko rimwemerera ko agomba kwiga tujye gufasha abana rero muri prison kugira ngo tujye tubigisha tububakira amakreshe bakajya bajya kwigiramo kugira ngo nibagira ya myaka 3 uko ibagize imyaka 3 bajya mu muryango itegeko ritaganya ko ibagize imyaka 3 bava muri gereza bakajya mu muryango kugira ngo rero nibagira ya myaka 3 baye kuvamo nta kintu bazi nta education babonye babona uko biye adapta mu buzima bwo hanze busanzwe kibazo cy'abana babana n'ababyeyi babo mu magereza akenshi ntabwo babonaho ubwisanzure ngo babone uko bakwiga uko bavugwa uko babaho babaho ukutandukanye n'abandi bana baba hanze abana mu magereza nta bwisanzure bafite yego ku giti cyane iyo mbonye abo bana numva bambabaje cyane mbo numva mfite agahinda ku mutima kuko abana ni inosa nta cyaha baba bafite rero noneho kuba abonye yisanze muri gereza uhita wibaza uyu mwana si ubu ni akazaza ahazaza hehejo hameze gute nta cyaha afite ariko ukabona ari muri gereza ku mutima mba numva mbabaye cyane nibaza ngo ejo he hameze gute ese azakura namara kuba azakura nibuka iyi situation yisanzemo yumve amerewe ati umva rero bafitiye akababaro cyane njye ku mutima wanjye mba numva abana nk'abo bambabaje cyane umuryango amfasheswa icyo ukorera bariya bana tubafasha kubaka amakreshe mu magereza tukabafasha ayo makreshe yo magereza naho bigira naho bisanzura naho tubigishiriza ubumenyi tukabigisha bagakura bafite ubumenyi kubera ko akenshi babana n'ababyeyi babo aho bari mu nzu noneho umuryango wafashe subonye ko ugomba kuba gushyiraho creche kugira ngo babashe gukina kwidagadura n'ubumenyi tubigisha n'ubumenyi ikindi umuryango wafashe wakoze wubatse watanze inka mu magereza yose yo mu gihugu ikindi yafashe yakoze twatanze ibikoresho by'isuku by'abana uburingiti amashuka amabase amasabune ikindi amfashe yafashije aba bana ni ukubahingira ibihumyo n'ukorora amatungo magufi amfashe rero ni umuryango ushimishije cyane kuko dufasha nyine abo bana ariko twabonye na ba nyina nabo tugomba kubafasha abana bakajya muri creche kubu bakaba barimo biga ariko na ba nyina nabo dushaka ukuntu twabafasha imyuga ubwo twari twatangiye tubigisha ubuhinzi bw'ibihumyo no korora inkoko kugira ngo wenda ibihumyo
urumva ibihumyo buriya nabyo bigira ama vitamine bashobora bakabihinga bakaba babirya cyangwa se bakaba banagurisha ariko none icyo twashakaga cyane ni ukugira ngo tubigishe iyo myuga kugira ngo nibasubira muri societe yabo babe bavanyemo umwuga be gusanga barasigaye nta kintu icyo gihe cyose barangije ibihano be gusanga barasigaye ariko bakajyana n'ubwo bumenyi bw'umwuga ugasanga rero ni ibintu bibafasha cyane kuko niba afunguwe famiye yaravugaga ati umuntu aheze maze asanga wenda twaramusize ariko bakabona z'umwuga nawe hari ikintu avanye muri gereza na wa mwana we nawe yize ugasanga ni ibintu bishimishije cyane. Nafunzwe 2012 hanyuma aho nakoraga bari bahibye biba ngombwa ko bamfunga mu gihe bari bakiri mu iperereza mfunganwa n'umwana ninjira muri gereza afite umwaka umwe ngezemo nabanje kwiheba cyane ariko nyine nasanze harimo n'abandi bana benshi mbona uko abandi bana babayeho ndatuza mbona ko nanjye n'uwanjye azabaho amarangamutima antera ni uko mba nishimye kubona bariya bana dufasha bameze neza bakurana nta kibazo bafite bafite ubumenyi bafite ubwenge bafite igikuriro kuko bakuze nk'abandi bana banumva bishimishije cyane nko kubona umwana akuza ameze neza ari we wamufashije bawumva ari ibyishimo byinshi mu buzima bwanjye numva umwana wanjye yaziga karangiza kabaho neza okay ntabeho mu buzima nk'ubwo ndimo kuko nanjye iyo nza kwiga ntabwo mba ndiho nabi ariko ikibazo ngira ntekereza ukuntu aziga nabwo bikanyuha ko nta bushobozi mfite bwo kuzamurihira ngo arangize amashuri kuko n'ababyeyi bamufite barashaje numva icyo ari ikibazo kindemereye. Touching Lives. Nyuma y'akaruhuko nishimiye kubana na Clarisse ndetse na Emmanuel mbahaye ikaze muri studio yacu mumeze neza Clarisse mwita kubana mu myigire no mu mibereho myiza ese ni mu mirire gusa cyangwa no mu buryo bwo kwivuza nabyo mubigeraho murakoze umuryango amfashe swa ufasha abana ubaha indyo yuzuye ukabafasha n'imyigire dufite n'abafatanyabikorwa RCS umuryango ikigo gishinzwe imfungwa n'abagororwa nibyo byitaho bana mu kubavuza umuntu ashobora no kwibaza nanone ati se mu guhabwa indyo yuzuye mwifashisha iki ese musanzwe muri abahinzi bimeze bite kugira ngo umuntu iyo ujya guha umuntu indyo yuzuye nuko uyizi ufite naho uyikura umuntu ashobora kwibaza ati se iyo ndyo yuzuye mufashisha bariya abana na ba mama wabo nibyo mugura cyangwa se n'ubundi murahinga murakoze indyo yuzuye dufashisha bariya abana twabaguriye inka muri za gereza zose zirimo abana kugira ngo amata abashe kubafasha kubakuza neza ikindi tubahana za sosoma kugira ngo bamere neza n'imiceri n'ibindi bibafasha kubaho neza hari uburyo rero turakora bwo kugira ngo dufashe abantu hari ukuba twafasha umuntu kumukura mu buzima arimo hakagira igihinduka hari no gushyigikira noneho ya mishinga yifuza guhindura ubuzima bw'abantu nk'uko namwe mwabitekereje ni muri urwo rwego Airtel rero yahisemo kugira ngo ibahe inka zizabafasha kugira ngo mukwirakwize amata
muri zagereza zose muri mukorana nazo. Turabyishimiye. Wow. Nta nubwo ari byo byonyine. Turabyishimiye. Ntabwo ari byo byonyine kuko hari n'ubuhinzi twamenye ko mufite bw'ibihumyo kandi umusaruro wiyongereye ndakeka mwawubagezaho mu buryo bukwiye mwana wugurisha ahubwo mukongera kugira ngo mubagezeho n'ibindi mutari musanzwe mubakorera nabyo Airtel yiyemeje kugira ngo ibafashe kugira ngo muzamure umusaruro w'ibihumyo mwahingaga. Turabyishimiye cyane. Turabashimira mwe mwese mukomeje kudukurikirana. Iyi ni Airtel Touching Lives, aho umuntu ashobora guhindura ubuzima bw'umuntu umwe cyangwa se agahindura ubuzima bwa benshi cyarimwe. Reka tukubwire ngo wifuza kumenya ibisobanuro birambuye kuri Airtel Touching Lives, wadukurikira ku rubuga rwacu.